Ababyeyi bafashe iry'iburyo, ntawahakana ibintu biri mu buryo. Turimo turakora ku buryo no mu mahanga basakurirwa ibiryo. Dore iterambere mu rubyiruko, duhoze umutima mu gitereko, umutima n'ubwonko ku gihugu cyacu, nibwo buzima bwacu. Na bya bihe byari bikomeye wabidukuyemo, ubu turayoboye. Njyewe singiye kubeshya, ni wowe ndeberaho, naragusariye. Ku gipfunsi njye narahakaniye, RPF njye niho nabaniye. Umusaza, umusaza niwe papa wacu, n'irisari niwe nditereye. Amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba no mu mujyi wa Kigali, twe ni Paul Kagame, tuzamuka inyuma. Papa, papa, urubyiruko natwe ntitwagutenguha, turi ku muvuduko, ni koko turi kwagura amasoko hirya no hino, baraza umusaza ari ku isonga. Papa, papa, urubyiruko natwe ntitwagutenguha, turi ku muvuduko, ni koko turi kwagura amasoko hirya no hino, barabizi umusaza ari ku isonga. Papa w'urubyiruko niwe papa, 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 papa w'Abanyarwanda. Turakora ndetse tugasora, ushaka gukira asabwa gutegura. Umugani wa papa mukuru, intore ya nyayo yishakira inzira. Mu rubyiruko twishyize hamwe, dusanga yari ukwiye kutuyobora. Ibikorwa birivugira, yaradusindagije aharura inzira. Imipaka turambukiranya, abakobwa, abahungu, tumaze gusinya kuri u Rwanda tuzarukorera, wowe utadushyigikiye potera. Imihanda yuzuye amatara, twikaraga buri saha dukora. Njye namaze guhitamo inzira, Paul Kagame niwe papa mfite. Amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba no mu mujyi wa Kigali, twe ni Paul Kagame, tuzamuka inyuma. Papa, papa, urubyiruko natwe ntitwagutenguha, turi ku muvuduko, ni koko turi kwagura amasoko hirya no hino, baraza umusaza ari ku isonga. Papa, papa, urubyiruko natwe ntitwagutenguha, turi ku muvuduko, ni koko turi kwagura amasoko hirya no hino, barabizi umusaza ari ku isonga.